Asiya. Nudashaka abanyamasengesho mu gukora deliverance, ushaka umushumba uri mu mwuka w'Imana, ugende ujye gusenga. Nushaka usubire mu mazi, wongere ubatizwe bundi bushyashya. Umwaka aba bantu bazanye mu rugo rwawe, kugira ngo have bizagutwara igihe cyo gufata nk'iminsi 5 cyangwa 7 yo gusenga, wiyiriza ubusa, utarya, utanywa. Gabanya amagambo yo gutayanjwa, uvuga ubusa, uza wivugisha ngo abantu bakunda Tewo, ngo Tewo ni umupagane. Wowe utari umupagane, ko wari umurokore, wemerera iki kwambura ubusa ukaryamana na Tewo bose babireba? Wamushakagaho kumurangiza, washaka umuco umutwe birangire azime. Icyari kikuzanye mu buzima bwa Tewo bose babireba kwari ukugira ngo umukureho udufaranga, umukureho icyororo yakiguhaye. Uratayanjwe, uvuga ubusa kuri social media. Niko mada, uraburara, urabwirirwa. Mbanze nkubaze: Tewo afite uburenganzira bwo kuza kureba umwana we? Pasita Mutesi arajya Dubayi gute, ko yiryamiwe hariya haruguru ya Dotani, hariya i Masaka mu gataje, ari kumwe n'umuntu witwa Feredina, bariryamiye, bari mu kwabuki? Ahubwo ari amashusho muri kubona ni amashusho ya kera, igihe bari bari mu kintu cyitwa iki, ururave cyangwa urukundo, bari gufiyansanya. Nibwo hari umumama uba hanze mu gihugu cyo muri Amerika, from USA, niwe wenyine wambwiye ngo nohereje Mutesi amafaranga ngo ajye kuryoshya na Feredina batembere. Uri kumva neza? Pata Mutesi tuzi n'ukuntu akunda amafaranga, murabona yakikura amafaranga ajya za Dubayi? Turabasuhuje mu izina rya Yesu, umugisha w'Imana ubabeho. Amazina ni Porofete Noheli Byukura Bagirane. Hanyuma iyi ni Vaniya TV Show. Wowe wakoze subscribe kuri Vaniya TV Show, Imana niguhereza umugisha. Wowe udukunda uri mu Rwanda ndetse no mu mahanga, mu ntara zigiye zitandukanye, reka nkwifurize umugisha w'Imana. Uyu munsi nta byo gusenga, uyu munsi tugiye kurekura imiriro bitewe n'iki? N'ibintu biri kuri iyi mihanda bimaze kuba kasamutwe. Kambanze mbumvishe, mwumve iyi nkuru. Binavugwa yuko marraine wari kuba marraine ariwe wamennye umuceri. Tonda, nabivuze. Noneho bamwe bashaka abami cyangwa se izo nkigi ziyareke. Asiya aza kumenya ko ibintu bitari sawa. Steven atari yarabwije ukuri Asiya, na marraine yari yarateguwe. Aya makuru mbahaye na Asiya ntayo yari azi ko dufite. Marraine yagombaga kuva muri Amerika, wabyumvise? Marraine Asiya, narakubwiye, narakubwiye, narabivuze, uzicuza impamvu wugururiye Pasita Claude mu rugo iwawe. Ibi narabivuze. Kandi Asiya, wanze kumva kwemera ko uri mama pasiteri mu itorero rya ADEPR. Asiya, hama hamwe Pasita Claude arakuziye, hama hamwe Bosco Yimpa yarakuziye, hama hamwe wakirirwa wihamagariye mu rugo rwawe. Kuva Asiya yamara kwakira umuntu witwa Pasiteri Claude n'umuntu witwa Bosco Yimpaye, Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi tuvuga ntabwo ari amagambo, si amazimwe, si ukubeshya. Asiya, nudashaka abanyamasengesho mu gukora deliverance, ushaka umushumba uri mu mwuka w'Imana, ugende ujye gusenga. Nushaka usubire mu mazi, wongere ubatizwe bundi bushyashya. Umwaka aba bantu bazanye mu rugo rwawe, kugira ngo have bizagutwara igihe cyo gufata nk'iminsi 5 cyangwa 7 yo gusenga, wiyiriza ubusa, utarya, utanywa, kuko aba bantu bageze iwawe nta keza kari kabazanye. Izi bodaboda bazanye bazanye ntabwo bazizanye, si ikiro cy'umuceri 25 bari bakuzaniye, ntabwo ari agafuka ka kawunga bari bazanye. Izi bodaboda zidasa z'imbusane bapakiye mu gifurumba bakazizana iwabo kugira ngo bagukuremo aya magambo. Asiya, warananiye n'ubundi. Narabikubwiye ngo uze nkurongore, nkugire madamu, uranga, wirukanka inyuma ya Steven. None dore Claude arakwanitse. Katwumve aya makuru Claude amaze gushyira hanze. Ibi tugiye kumena umuceri n'ubundi nimwe mwizanye. Yagombaga kuva muri Amerika. Urumva, marraine wa Asiya wo muri Amerika, urumva ko ari umuntu udasanzwe. Nawe Ariko twibaze: Asiya agira marraine wo muri Amerika atarashaka gute, ataragera ku kigero cyo kuvuga ngo atweretse umukunzi? Bivuze ngo bari barabisigirije technique. Porofete Noheli, sinjya ry'imboga, sinjya nkunda abantu bafata ibintu by'umweru bakabigira black. Nkunda umuntu. First of all, reka mbanze mpereze ukuri uwanyanasiya. Ko Mutesi atakomeje muri Australia. Mama pasiteri aratubwira ijambo rivuga ngo niba koko muje kugira ngo tuganire by'ukuri, telefone zishyire ku ruhande hariya. Narabivuze, Pasita Korode n'ibanga rirandya amenya umuceri wa Siya nyuma na nyuma. Korode iki kiganiro arekuye avuze ko bakimara kugera inarabana kwa pasita, kwa mama pasiteri wa Nyanasiya, bahise babwira ngo nimufate telefoni, niba muje ngo tuganire muzizimye, mushyire hariya. Ariko Pasita Korode nk'umuntu utiburira akora mu rwara rw'ikirenge, agiye kukwereka noneho ahabera mubi urugo rwawe wakiriyemo abateramwaku, wakiriyemo abantu bafite imyuka mibi. Ibyo bintu uraje ubyiyumvire. Yewe ubwanjye mbwira Bosco kohereza telefone, barakamere zize ebyiri, inzahuke zari ziri aho twari twavanye i Kigali zibiri telefone, ndagira zishyira hariya. Hari abagiye bazajya mu muhanda zisize mu modoka bataranabivuga ebyiri. Mwese urahakana ntabwo bari iwanyu mwategereje. Baza kumva bakora. Umugisha. Amakuru mfite nayo yuko umuntu witwa Pasita Mutesi uyu munsi tuvugana nawe ubwe ari kubeshya Abanyarwanda ngo ari Dubayi, atari Dubayi. Ariya ni amashusho ya kera. Pasita Mutesi nge twari twivuganye kuri telefoni, uri kumva neza? Abantu muvuga ngo Pasita Mutesi muhise ibihuha ngo ari Dubayi. Pasita Mutesi arajya Dubayi gute ko yiryamiwe hariya haruguru ya Dotani, hariya i Masaka mu gataje, ari kumwe n'umuntu witwa Feredina, bariryamiye, bari mu kwabuki? Ahubwo ari amashusho muri kubona ni amashusho ya kera, igihe bari bari mu kintu cyitwa iki, ururave cyangwa urukundo, bari gufiyansanya. Nibwo hari umumama uba hanze mu gihugu cyo muri Amerika, from USA, niwe wenyine wambwiye ngo nohereje Mutesi amafaranga ngo ajye kuryoshya na Feredina batembere. Uri kumva neza? Pata Mutesi tuzi n'ukuntu akunda amafaranga, murabona yakikura amafaranga ajya za Dubayi? Mumbabare mumbwize ukuri, Banyarwanda, Abanyarwandakazi. Uyu munsi ngiye kubahereza ukuri mutari muzi. Reka mbanze ndekure imiriro kanze Valesi, ndekure imiriro cyangwa nyireke? Oya, yirekure wowe. Aa, nurutse bombe ishwanyaguze, ndekure imiriro. Turitsa. Mfasha hano, ngiye kurekura imiriro. Ibintu mutamenye mugiye kubimenya, ibintu mutumvishe mugiye kubyumva. Uwanyanasiya ubwe impamvu yanze kujya mu bukwe bwa Pasita Mutesi murayizi. Kuki yagaragaye muri bridal shower ntagaragare muri mariage? Ubundi uwanyanasiya niwe muntu wagombaga gusohora Pasita Mutesi nka marraine we, birangira bapfuye ako kantu. Niyo mpamvu uwanyanasiya atageze mu bukwe kwa Pasita Mutesi. Pasita Mutesi nubwo ahakana ngo siyo wahaye pase umuntu witwa mama pasiteri Uwanyana. Uwanyana urabizi neza, niba twaramenye ko amatelefoni wayajimije tukabitangaza, amafoni niyo yajimije. Hari n'ibindi by'amajoro abiri navuze we na Steven, by'amajoro abiri wababwiye wamaranye na Steven. Ibi bintu nibamara kujya hanze, aba bantu wihamagariye hama hamwe bakote nibo bizaniye Korode. Ahantu yageze nawe urabizi, ntabwo nta mahoro masa aba ahari. Ahantu Bosco yimpa yageze nta mahoro masa aba ahari. Ibi ni ibintu ndi kuburekinga iyi nkuru Pasita Korode we ari kwirekurira live. Nugerayo uzabona byose bite. Ubuzima ni nka Kuba twebwe batubwiye amakuru mu bya YouTube. Kanze ngenda hamanya n'umukozi w'Imana Jisite. Bibiliya iravuga ngo niba udashyushye ukaba udakonje, ngiye kukuruka. Mbwira uwo mugendana, nkubwire uwo uri we. Ihene mbi ntawizirikanya ni nziza. Narababwiye, Asiye njye ubwanjye namusabye ko twahura, aranyemerera. Arangije mu nyuma turi buhure, nibwo yahise abwira Basita Korode ngo nunzanire umuhungu iwanjye ntabwo biri bukunde, niba biri buvemo. Kandi mbibereka oya. Ibi ngibi Asi Wanyana yarengereye aba bantu. Asiya, ibi bintu ugiye kubyicuza wakoze. Ntabwo kandi iri kosa wakoze, Asiya, uzaryicuza ukwezi kutararangira. Aba bantu winjije iwawe, umenye ko ibyo mwavuganiye mu mabanga, umenye ko ejo bazicara kuri kamera bagutature, ntibasige n'ikariso batambaye. Nimba ibyo mwaganiriye wabambuye telefone mbizi, ntari mpari bo mama Asiya, nk'uko ndi kuvuga ibi ntari mpari, kandi ukaba wumva biri guhura, umenye ko n'ibindi bazabivuga we. Cyane. Nimba ndi kuvuga ukuntu bambuwe amatelefone bakayazimya mukayarambika hariya, nkaba ndi kukubwira ibyo mwaganiriye bya Steven, ubwo ntavuze by'amajoro 2, nkaba ndi kukubwira by'amajoro 2, umenye ko Amajoro 2. n'ibindi nabyo byishe muri ariya mabodaboda, bikisha muri ariya mabike n'amakayi, umenye ko nabyo ku mihanda. Mujye muba abaporofesiyoneri, mwige social media, mwibeho muyizi. Ntabwo Mutesi yateretana na Kamarade, uriya ni umwana, ni ikimyira, umwana aragiye. Ngira ngo murabyumvisha ibyo Pasiteri Justin atangaje, ibintu byihishe muri ariya makayi, ibintu byihishe muri iriya enveloppe, ibintu mutamenye. Mugiye kumenya ibintu bikomeye biremereye ku muntu witwa Uwanyanasiya, kuri Pasita Mutesi. Mugiye kumenya ibintu biremereye. Hanyuma reka mbanze nsubize uyu mukobwa ngo niba ngo yitwa ngo ninde, ngo waje. Mbisubiremo, abantu bakunda Theo bose babireba, wenda hari abantu bashobora kuba ko ba Theo babaye benshi, nongeye bose babireba bamukunda. Yavuze ko namucishije umutwe muri social media, ibyo ntiyanyurwa nabyo. None ndamwiyamye, nongeye nsubiremo, ndamwiyamye. Kuba ari se w'umwana ntabwo ari data. Ari se w'umwana. Ntabwo ari data. Ubuzima nacanyemo n'umwana wanjye. Mbanze nsubize uyu mukobwa nawe uri kuza kuri social media yiriza, avuga ubugambo atayanjwe, avuga amangambure. Theo bose babireba, niba yaraguteye inda mukabyarana umwana, akaba aguhereza indezo, uramubaza iki? Uramwaka iki? Ideni akurimo ni irihe? Kuki ubuza Theo bose babireba ngo nakamenya amakuru y'umwana, kandi umwana yaramubyaranye nawe? Ibi ni ukuvuga ngo bobo, ngo umugabo wawe ngo tubagiye kukurogera umwana. Theo, niba mwarabyaranye umwana, ukaba ufite uburenganzira ku mwana wawe, na Theo bose babireba nka se w'umwana afite uburenganzira 100%, kuko ntabwo ariwe wabyaye uwo mwana wenyine. Gabanya amagambo yo gutayanjwa, uvuga ubusa, uza wivugisha ngo abantu bakunda Theo, ngo Theo ni umupagane. Wowe utari umupagane, kuba ari umurokore, wemerera iki kwambura ubusa ukaryamana na Theo bose babireba? Wamushakagaho kumurangiza, washaka umuca umutwe birangire azime. Icyari kikuzanye mu buzima bwa Theo bose babireba kwari ukugira ngo umukureho udufaranga, umukureho icyororo yakiguhaye. Uratayanjwe, uvuga ubusa kuri social media. Niko mada, uraburara, urabwirirwa. Mbanze nkubaze, Theo afite uburenganzira bwo kuza kureba umwana we? Reka mbanze ariko ubundi mpamagare uyu mugore mu kiganiro. Mbanze muhamagare. Urumva ukuntu arimo aravuga ibintu wowe. None se ubu abana bose Theo yafashije, ariko Theo nawe yararenganye. Ikije cyose ni Theo bose babireba, ije byose ni Theo bose babireba. Kaze muhamagare. Kaze muhamagare. Ngo Theo nk'ubu. Kanze uri hehe ko nakubona? Nze murebe. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, inkuru ziri kuri iyi mihanda ziraremereye. Ibintu birakaze, ariko icyo nababwira, urumva atari ibibazo wowe? Ni ibibazo bikomeye cyane ahubwo. Tugeze aho umwana rero nyina niyumve. We barasire. Oya, rero reka mubwize ukuri, mbabwize ukuri, abantu bamenye aho bava, bamenye aho bajya. Koko umuntu akifata ngo kanaka ngo yanteye inda, none se niba bari gutera inda, we yiguteye utabishaka? Aha ngaha umuzanye ni muri RIB, aho uze kwandagaza umuntu waguteye inda, we ntiwabigizemo uruhare kugira ngo yakire iyo nda. Yehe, ibintu biri hano ni akasamutwe, ibintu birakaze. Akaze ndabona ntari kumubona ku murongo, reka twikomereze, ariko byari kumfasha uwo mubona ku murongo. Ariko icyo nabwira abantu, ibintu byose Asiya yakoze bigiye kumugaruka, niyo wabyikururiye. Ibintu byose biri kuba kuri Mutesi, Mutesi Bosco Empire yamuhaye amafaranga kugira ngo ajye kumunekera umuntu witwa Uwanyanasiya. Ibintu byose biri kuba ku Wanyanasiya cyangwa bigiye kumubaho, niwe ubyikururiye, kuko niwe uri kwiteza nde? Mutesi. Asiya, wowe ukimara kwakira aba bagabo uko ari babiri mu rugo iwawe, hita umenya ko wamaze kwiteza abantu. Wabambuye amatelefoni ngo bayazimye, uragenda ubabwira ibintu byinshi cyane, ariko ibi bintu wababwiye ntabwo wari uzi impamvu uri kubibabwira, kuko ntabwo wari uzi impamvu baje kukureba. Cyane ko ubundi biriya bintu banabahaye, ubundi amakayi, abantu b'abagabo ubundi bakoteza amakayi hafi umwaka wose. Ko numvise ngo n'amafaranga sina yabo, ni umuntu wavuze ati kamba ngirire imbabazi, mbahereza amakayi nze nkwereke. Hari ikintu ushaka kumbaza? Hari ikintu njye nagira ngo nkubaze. Yego. Ese nk'uwo mukobwa uko avuga ko bamuteye, Theo yamuteye inda? Nawe nibyo nshaka. Uwo koko se ni amakuru ahamye cyangwa yenda ni bya bintu byo gusebya abantu? Inda nibyo yarayimuteye, ariko yemera aramufasha, ariko ntabwo ashaka ko Theo ajya gushaka ngo asuhuze umwana we, arebe umwana we kandi amufasha. Kuki yumva ko yakakira amafaranga adashaka kwerekana adashaka kwerekana umwana? Kuba atera gutera inda, we ntabwo wagize uruhare mu kuyakira. Ariko abantu bose bazajya batera madamu uze kubwejagura kuri social media ngo bwe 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 ngo banteye inda. Niba nguteye inda, we kucyemera kuyakira? None se uza kuri social media, social media niyo yaguteye inda? We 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 petit, we petit, we petit, irangana yo Theo bose babireba, yemerewe kuza kureba umwana we, nta soni uba wakoze. Njyewe Noheli Porofete nyiri muzima, nyumeka umwuka w'abazima, sinzashyigikira amafuti. Ukora amafuti, kuki ubuza Theo kuza kureba umwana yabyaye? Kuki ubuza bose babireba kuza kureba umukobwa we? Ngabire wa Bobo, warengereye kuri iyi nshuro, warengereye. Ubundi kuki ndi kukubura kuri telefone koko? Kanze ndebe. Ngabi, kuki ndi kukubura? Ubundi abantu Ariko se ubundi uwo mukobwa Theo yateye inda mwaba muziranye wowe? Cyane. Muraziranye? Cyane, niyo mpamvu ndi kumuhamagara nkamubura, sinzi impamvu, kandi ndamufite sha. Ubwo se birashoboka ko ushobora kuba wamuhamagara azi neza ibyo ugiye kumuba, cyangwa ibyo ugiye kumubaza ntabwo yaba abiziho nibura? Arabimenye. Ndamubwira ko ndi naramuka yafashe, ndamubwira ko ndi mu kiganiro. Hanyuma akaba yagira icyo agusobanuraho ku kijyanye n'ibyo se, kandi wumva uri kumwibandaho umuvuga? Cyane, aransobanurira niyitaba. Gerageza turebe rero ko arabonekaho, tugirenda n'ibindi bibazo umuntu yamwibariza. Cyane, kuko byadufasha kurushaho. Kasongo yeye, ibintu byabaye hatari. Ariko ubundi ijambo kasongoye ko rifashe umwanya mu kumva, mbese abantu baryibazaho cyane, ubundi kasongoye bisobanura iki? Ngira ngo gasongo yese ni ibintu nyine byakasamutwe. Ni ibintu bya kasamutwe? Cyane. Kasongo yeye. Ni mu ruhe rurimi se? Ndi buriya se si mu rurimi rwo hanze ra, ariko ubu si we. Umuguyeho, muhamagare noneho twumve. Ndebe kariwe. Gusa abantu bamenye ko gusebanya atari byiza. Cyangwa dukatinge. None se mushake nitonze. Hari ikindi kibazo ngira ngo nkubaze. Tumumaze kuvuga kuri mama pasiteri, harya ni Asiya? Yego. Asiya. Asiya, ibi bintu koko baba bamuvuga ni ukuri, abifitemo uruhari, cyangwa rimwe na rimwe nyine ni kwa kuntu abantu baba bavuga ibintu batazi? Kandi ndi kubikumvisha kuri kamera. Turi kubikumvisha ko bari kubirekura. Iyo atabaye atabaye mu ruhande rwawe, atabaye mu ruhande rwanjye, ngo mba narapfuye. Uwo ni Iyo Uwiteka ataba mu ruhande rwanjye, mba narapfuye. Uwo ni ndabipositinze, ni Asiya cyangwa ni Reka nze muhamagare. Asiya. Akoresha WhatsApp ataza kunguka. Muraho neza? Itaba, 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 ngo baze kuri tubo bose babireba. Halo? Alo. Uraho Rusi? Ndi mu kiganiro, ni Porofete Noheli muvugana. Mbonye ikiganiro cyawe ku rugendo urimo uravuga ko Theo bose babiri bashaka kukurogera umwana akomere n'abakuzengereje. Niko navuze. Hanyuma Theo bose babireba se, singira ngo mwabyaranye umwana umwe? None se nzi neza ko iyo umugabo n'umugore babyaye umwana baba bamufiteho uburenganzira bose. None se kuki uvuga ngo Theo arakurogera umwana kandi uwo mwana ari uwe nawe ari uwawe? Araruga umwana we gute? Ndi mu kiganiro, ni Porofete Noheli muvugana. Oya, ntabyo kumubaza, nawe mfite ukuntu ndi buganire nawe, ariko njyewe ndi mu kiganiro kuri Vania TV show. Vania TV show. Nakubazaga nti ejo bundi Theo bose babireba we mu makuru yampaye yambwiye ko yaje gusuhuza umwana, murangije muramwirukankana mushaka kumuteza n'abayobozi, kandi umwana ari we kandi amufiteho uburenganzira nawe 100%. Turamwirukankana? Cyane, ngo wari umumereye nabi, wari umumennyeho amazi ashyushye. Niko yakubwiye? Cyane rwose. Yarabivuze mu kiganiro. Oya, njye niko yambwiye, ndi mu kiganiro rabiba, abantu bari kukumva. Gira abantu Ariko Theo yashize umupira hasi akareka ibyo arimo. None kucyunguza uburenganzira. Ndezo mwaka. Nta ndezo mwaka, abantu ntibakabifate nabi, nta ndezo ye nkeneye. Iyo ntabonye mu gihe ntari mfite umugabo, ako kanya mufite ntayo nkeneye. None aka kanya icyo ukeneye kuri Theo bose babireba kugira ngo umuhe amahoro ni ikihe? Nuko agomba kumpa amahoro. Arayaguha gute kandi mwarabyaranye, mufitanye umwana? Se aza kureba umwana ukamwirukankaho wasonze washuhije amazi yo gusonga ubwo ariko ugiye kuyamumenaho? Theo bose babireba baravuga ati: "Banyarwanda, Abanyarwanda, mu ntabare, uyu mugore twarabyaranye ariko arashaka kuntaranga, kunteza rubanda, kunyangisha abantu no gukora ibyaha byo kumara bika mu ruhame." None se yagiye kureka ko bamuharabika? None uwo mwana se? Kurucamo ngo abivuge. Icyaha ni uko mwabyaranye, icyaha ari kugukorera uri kumushinja aka kanya ni iki? Icyaha mfite, ikosa ari gukora nawe ararizi. Ni irihe nyine ngo Abanyarwanda barimenye? Impamvu rica hejuru, sinzi impamvu uri kurica hejuru. Ni irihe we? Rimurikira Abanyarwanda turimenye. Nzaribamurikira kuko ndacyamukurindiriye, ariko ni igihe gito ntarivuge. Bivuze ngo urimo uramushotora nk'uko yabivuze kugira ngo aza kuvugeho ukomeze utrendinge umusitari. Oya, nta by'ubusitari nkeneye. None ukeneye iki nyine? Nkeneye amahoro. Arayaguha. Nshaka, nkeneye amahoro, nawe arabizi icyo dupfa arakizi. Akubuza kuryama se? Wigira nyuma inyoni nyinshi, ajijisha Abanyarwanda. Akubuza kuryama. Abuza kuryama no gusinzira. Akubuza kuryamana n'umugabo wawe. Yimbuza amahoro, yimbuza amahoro, nampa amahoro. Aka kanya igihe ari cyo Natampa amahoro, ntabwo nzigera nceceka. Erega Abanyarwanda hari igihe bazamenya uriya bose babireba uwo ari we. Ya, none se si bamuzi nyine? Si bose babireba? Yaremye ngo bose babireba, bose babireba, tuzashima Imana bose babireba. Si ibyo se nyine? Ah, Mana yanjye, muzamenya byinshi, nimurindire. Mbo reka ngushimire nkureke, ntacyo utangarije Abanyarwanda. Ubwo Abanyarwanda bumve ko Theo bose babireba arengana. Arengana iki se? Niba arengana yaje akavuga uko wumva nyine, avuga ko muharabika. Theo yaravuze ngo Kuki atari kuza? Yaravuze ngo: "Nanyuze mu bimene by'amacupa, none mu y'ibicuma ntabwo bikunda." Aravuga ati: "Ngewe nihannye, nshaka gukorera Imana, abazaza bamvuga amagambo bazavuga ayo bashaka." Nta kibazo. Ubwo rero turagusabye, niba udashaka kuvuga ikosa riri hagati yawe na Theo bose babireba, ngo Abanyarwanda barimenye, abasesenguzi dusesengure. Ubwo Theo mureke umushyire hasi, uramubeshyera. Ntabwo ndi bumushyire hasi kuko njyewe icyo dupfa arakizi. Akwima indezo. Icyo nta ndezo nshaka. None se urashaka iki? Icyo nkeneye ni amahoro mu rugo rwanjye, ni amere n'amahoro umwana wanjye. Ariko uwo mwana nawe ni uwe. Kuba ari uwe, ni uwe. Na arese hari uwabihakanye ko atari uwe? Ariko ni uwe ku izina. Mwebwe murashaka umwambaro. Umva ikibazo gihari: Theo aravuga ati murashaka umwambaro umwana we, ngo umwandike ku wundi mugabo, kandi we nka se w'umwana atarapfa. Nicyo kintu muri gupfa. Udatuma mutuka njyewe. Oya, niko ngewe amakuru mfite. First of all, reka mbaze nkubwize ukuri ngewe noneho sasa ubundi mu kiganiro original. Theo aravuga ati: "Uyu mudamu mu makuru yampaye turapfa ko ashaka gufata umwana wanjye akamwandikisha ku wundi mugabo, kandi ndi se naramubyaye, narapfa mpari." Ntabwo numvise icyo ushatse kuvuga, warumbwiye gute? Ndavuze ngo Theo yarambwiye ati icyo mupfa wowe ni uko ushaka kumwambura umwana we, ukamushyira ku wundi mugabo umwandikishaho, kandi we nka se w'umwana atarapfa, ukamubuza uburenganzira bwo gusura umwana, bwo kuba yabonana n'umwana. Umwana yandikwa kabiri. Nyine ukamukura ku burenganzira bwo kuba yasura umwana we. No gukura ku burenganzira. Uri kumubuza uburenganzira bwo gusura umwana we cyangwa bwo guhura n'umwana we. nta hantu bihuriye. Ubwo rero Nta hantu bihuriye, urumva? Ahubwo umugende umugire inama, ndumva muri n'inshuti. Inama y'ikizi? Agarukiraho. Wemera ko Kuki ariko atari kuko Noneho kutakigaragaza nyine ngo tugisesengure tukimenye. Ikigaragara cy'abantu badukurikiye, uyu mudamu nawe ni kimwamwanya, ni umuntu uraho ubeshya gusa. Reka nkushimire, reka nkushimire. Banyarwanda, Banyarwandakazi, narababwiye ngo nzajya mbatarira amakuru hirya no hino mutari muzi. Urumva ko uyu mudamu nawe uri kuza yisaza hano. Tewo niba yishyurira umwana ishuri, akaba amenya uko umwana yariye, akamenya ngo umwana yambaye, Theo bose babireba, akaba amenya ngo umwana we yakarabye, agomba no kumenya ko umwana yaraye n'uko ameze. Ikigaragara, uyu mudamu ntabwo yifuza ko Theo bose babireba ajya kumenya umwana, ahura n'umwana, asohokana n'umwana, amubuza uburenganzira bw'umwana nka se w'umwana. Uyu mudamu rero ikigaragara mu bishingwe, mu bigori, nawe ibyo avuga ntabwo abizi. Hanyuma Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, tugana no ku musozo w'iki kiganiro. Bibiliya iravuga ngo nimumara kurya mugahaga ntimuzibagirwe. Ati mbivugiye iki? Banyarwanda, uyu muntu witwa Uwanyana si ibintu yakoze, batangiye kumwanika kandi ariwe wizanye ku mihanda. Gutumira aba bagabo babiri mu rugo iwe ntabwo byari bihagije, ntibyari binakwiriye. Hanyuma reka ngire ngo reka mbashimire. Iki ni igice cya mbere, icya kabiri muraza kukibona vuba. Mukore subscribe kuri Vaniya TV Show. Imana ikomeze ibahereze umugisha mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane.